ndatekereza ko mu modoka mu mahantu bari mu rugo bose bari kutwumva reka tubanze tubabwire uko byitaye Imana ishatira mu gihe tumaze kimwe tumuvugaho duhere muri breaking news ibyo byaba byiza fresh sana hanyuma sasa muri donc byahereye mu gitaramo cya Nemeye Platini abantu bitanga amafaranga bavuga bati tuzabahe abana ba Jay Polo tuzabafasha amafaranga na gutya cyangwa tuzabahereza ibi nibi nibi hanyuma bamwe baravuga bati abantu bitanze amafaranga ntabwo bazayatanga izo ni commentaires zagiye ziva hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga hanyuma uwitwa Ari akura amaze kwibona aravuga ati ibyo muvuga nago mubizi n'ikimenyimenye ngiye kuyatanga gusa mu mishyize tumwakiranga yivugiye ko Platini ataramwegera ngo amwere ku buryo nyine bwazanyuzwe mu gutanga amafaranga ubwo niba baraganiriye gutaza kwibinya muri iki kiganiro gusa mu masaha make ashize nibwo amaze gushyikiriza ibyo yiyemeje yabishyikiriza abana ba Jay Polo abahereza abagore babiri mu bikorwa cyabaye mu kanya gato kashize tugiye kumwumva ngahari icyo bivugaho hanyuma komantiri zacu zizagaruka mu kanya gato kari imbere nawe niba ukeneye kugira icyo ubivuga cyangwa se icyitekerezo bitangaho nawe umwanyaza kuba ari uwawe biciye kuri ya nimero nakubwiye ku rubuga rwa YouTube kirahari kuri Isibo TV and Radio Official uraza kutubona turi live hanyuma niba ukeneye kutwandikira kuri WhatsApp wandike kuri 0788 32 34 93 uraza kutubona aho ngaho ngo musanzwe ntago nkunda gufasha umuntu cyangwa gutanga inkunga ngo mpamagara abantu ntekereza ko bino bintu ari n'ubwa mbere bishobora kuba bibaye so byarabaye biba turi muri event ya Platini bimaze kuba abantu batangira kunyataka bavuga ngo ukuntu nta rero ngira utuntu nagiye nkoramo hagati nagiye Nairobi n'utundi twinshi nagiye nkora ariko ndavuga nti reka nshake umunsi noneho nzabahamagare baze no kuri kampani yacu by blessing hanyuma nsohoze amasezerano nk'uko nabyiyemeje ugifite mikoro tutarabaza abandi wenda harenzeho iminsi mikeya wiyumvaga gute kuba utari wayatanga wenda ku gihe cyateganyijwe nka Romeo igihe cyateganyijwe nka Romeo nta cyari kiriho nta deadline twari twarihaye ndetse n'abo twari twabyemerewe nabo nta deadline twari bari baduhaye ariko nk'umuntu uhagarara ku ijambo rye kandi akarisohoza numvaga ko ari ibintu ngomba gukora uko byagenda kose kandi ndabikoze nyine mbere y'uko ugira ikintu ubaza Alia nabanza kubaza aba bavandimwe hari umukuru n'inde umugore mukuru ndetse n'umuto bari hano ugiye kutubwira imva mutima yawe nyuma yo kumva ko hari inkunga Ari Akuru umuyobozi mukuru wa Lomemo Tours and Transport abemereye ifasha abana banyu mwembi wowe wabyumvise ute noneho kuri uyu musore yumva gute nakoze antuka c'est une question de générosité de gentillesse yo kuba yaratekereje ku bana bacu nuko n'iby'agaciro hari mwarimu mwaramaze kumenya nk'uko umuntu ashobora kwitanga ikintu wenda ntagitange kuko hari amakuru dufite nanjye ubwana no ku rupfu rwa Jay Polo nari mpari ko hari n'abitanze n'ubundi batigeze bayatanga kandi none tukababona bahagaze hari nanone bari kwitanga sinzi niba hari abongeye gusubiramo biriya bongeye kuvuga ko bitanze kuko nta nubwo twigeze tumenya abo ari bo ariko nyuma urumva Jay Polo amaze gupfa Maurice yarihiye abana Myanvar y'umwaka hahita haza abandi bantu araduhamagara ntabwo yigeze atubwira abo bantu abo ari bo avuga ngo hari abantu bishyuriye Myanvar abana ba Jay Polo kugeza barangije primaire ibyo bintu ntaho byarangiriye ntaho byarangiriye ntacyo tumenya ari bande yego
so ikindi kire niyo mpamvu mbona ko ari question de générosité de gentillesse. Okay, no kuvuga ngo nta abantu bemeye kwishyura umwaka igihe abana barangije ntago bigeze basohoza ubutumwa. Wishyuriye abana uriya mwaka nyine ntacyo turabazi twebwe tuzabishakira hanyuma ubu ngubu uriyumva gute kuko ibintu iyo byabereye mu ruhame siritu nk'ibintu byo guhaguruka ukemera nk'amafaranga tukatureba noneho by'umwihariko ukavugira ku mwana byibura ari n'umuntu mukuru yabageze ariko kujya kuvugira ku mwana kuvugira ku muntu witabye Imana gukina ku mubyimba umuntu wagi uri mu byago nibyo bintu rero biba binatangaje kandi binababaje hanyuma rero wowe uriyumva ute kuri ubu ngubu uje gufata ayo mafaranga uri kumwe na mukeba wawe kandi ikintu cyiza ni ikintu cyo kwishimirwa yego ntabwo uzi ukuntu alias nzi ko twagushimira gusa merci infiniment kuko buriya giha oriyo kuvuga ikintu ugikore vumye kuwaceceka ura rero iyo utanze promesse ukayisohoza ni ibintu biba birenze nuko ubona uhagarara ku ijambo. Mpera Sharifa mikoro. Sharifa uraho urakomeye duherukana kera umeze neza mube na Fifi we yagerageza no kumvugishamo yego kuko iyo taba ariyo ntabwo bamushoboje yego haraba tuvuge hari n'aba bashaka gukora ikintu ariko ntibashobozwe ariko umutima uhari bakacyemera ariko kikabananira ariko umutima uhari kuvamwe na wenda ngo bari kubeshya cyangwa iki nabo barahari baba bahari so ndamushimira cyane abyumve mbikwiye ku mutima ndashaka no kuzazana umwana wanjye akagusura akamenya uwo uri we ndashaka kumuha anti forever atari ibingibi byo kuri kamera rwose akaza vuba aha ngaha rwose ndashaka kumuzana akagusura akamenya ngo hari icyo wakoze mu buzima bwe hari adapt washyize ku buzima bwe ndashimira na kampani yawe aho mukorana I'm really grateful sinzi ngewe I'm overwhelmed gushimira umuntu mwabonye ko nese sinzi ko amavi yanjye ageze hasi kuko mba mbikuye ku mutima wanjye numva ari ikintu urumva gukora neza ntabwo ari buri muntu wese ubikora ino ni umutima so ndashimira umutima wawe Imana igikongerera sinzi ikintu navuga I'm just grateful man. Thank you it's fine yeah agira ngo mbaze ikibazo agifite mikoro wakira gute kuba ariya yarabuze muri sale nk'iyi irimo abafana bashaka kuvuga cyane icyo nshaka gufasha kubona abajepure wabyakiriye gute bisobanuye iki nabyakiriye neza kuko nari mvuze ibyahise bifurize harimo abantu benshi urumva niho sitiyu ndagaruka kuri iyo mana yamukoresheje njye niko mbibona ni imana gusa njye ni imana tu yamukoresheje njye mba ndeba imana kandi igomba kumwongerera igasubiza aho yakuye amen ikamwaburira tu ndashobora kuba zari ikibazo kimwe yatumaza muri imyidagaduro tunabona abantu batanga amapuregisi cyangwa amasezerano ntibayasohoze wowe imbaraga zavuye zo kuba wasohoza ibyo wemeye nk'ukuntu Sharifa yarabivuze buriya imana yabimfasha nkande cyangwa yaba inkorera ibintu byiza nkande ibinkorera nkumva ari ngiye bireba njyenyine kandi hari abantu babikeneyeho kandi batabifite hari ikintu nishyizemo ko ikintu nshoboye gukorera umuntu w'imana mba ngomba kukimukorera nanjye ikintu ntashoboye kukikorera nanjye kakinkorera urumva niba umuntu ashaka kwirirwa apfukamye ari gusengera ikintu namukorera kandi ntikigire icyo gihindura ku buzima bwanjye ubona ko nakimukoreye byantwara iki nkimukoreye hanyuma noneho nanjye ngatangira gutakamba
nsaba ibintu bya bindi birenze uko biri kose Imana nayo yigiye kubimpa iravuga ati uyu muntu mbere yo kujya gusubiza abantu 10 ansubiriza 10 nkamusubiza ari umwe ubundi ubuzima bugakomeza rero niyo mpamvu kandi noneho mbivuge nongere mbisubire ntago culture yanjye cyangwa imiterere yanjye ubundi we ntago ari umuntu ufasha abantu unarangize cyangwa ugira ikintu atanga ngo abijyane kuri kamera ariko bino bintu byarabaye namwe murabizi bibaye abantu babigiraho babivuga mu buryo burebure nanjye ndu umuntu ukunda kwitangira abandi ntago ari ubwa mbere wenda mfashije nigeze guhaba ari abana Dorcas na Vestine amafaranga icyo gihe hari muri event yabo Irene aza kuyafata ariko ntago byavugije induru ariko ibi ngibi byavugije induru ndavuga nti se niba narahaye aba bana b'abakobwa amafaranga kandi yari na menshi yari miliyoni 3 nkabaha amafaranga hanyuma ntago yari menshi kuraya ntariko ntago yari menshi nkaba uya kumukire ntabarenga urumva ntago noneho ibaze barangiza bakavuga ngo nagiye kwifotoreza ngo kubana ngo nta nubwo mba numva ntashaka no kubisubiza mu kanwa kanjye kubicisha mu kanwa kanjye ngiye ikintu nabizeza ntago ndi umukire w'ibya mirenge ariko ndi umubyeyi nzi ukuntu kurera bimera natangiriye kurera kuri barumuna banjye ndarirangira amahirwe n'Imana impa abana nzakomeza mbyare n'abandi yaba abona byaye nabo ntabyaye ndi umubyeyi wabo kuko nzi uko bise biryana nzi ko kurera umwana uri wenyine uri umumama ukuntu bivuna so kuri mwebwe kuri kamera tuhavuye uyu munsi ariko mu count on me igihe cyose Imana izaba yagize ikimpa tuzaba tugisangira sinabasezeranye ijuru ariko uko biri kose nzagerageza kubaba hafi nyine nk'inshuti ya Jay Polly yari umucuti wanjye mfite udufoto twe nakoresheje anniversaire y'umwana kera urumva ntabwo rero ari rubanda ntabwo ari rubanda kuri twebwe abantu babanye nawe muri showbiz twagiye muri showbiz hatari Instagram hatari YouTube hatari dusohora abasohora indirimbo bakayishyira kuri CD natwe dukora filme tukayishyira kuri CD hatakiza abantu ngo bakurikirana amagambo ibintu byose biri positive twabanye neza kuba nagira ikintu umusanzu nkora mu buzima bw'abana be ndetse namwe abadamu biwe ni inshingano zanjye nta nubwo ari n'ibintu bakaye bananye ingingira cyangwa iki ni ibyo navuga uwavuga iki ariko mbere yuko agira icyo asubiza wumvise yuko hari akuntu agerageza no kugira abandi bana ku ruhande natwe ntituragira imyaka y'ubukure ni iki wavuga nko ku bantu nta muntu dushaka kumesha mu buzima ku muntu uwo ari we wese wemera ikintu bikaba amasigara cyicaro noneho akagenda agaterera agati mu ryinyo akicecekera noneho siritu ku bantu Ngiye kukubwira ikintu kandi icyo kintu ngiye kukikubwira nkikuye ku mutima ndakizi ukuvuga ngo satani ni mubi jeha ni mubi ku buryo ushobora kwitanga wumva ushaka gukora gushyira ibintu mu bikorwa ariko satani ntago umenye yava ukabona wenda ibintu bishobora kuba byamugendekeye nabi aho kuko abantu dukunda kuvuga ibyiza byacu ntituvuge ibibi byacu ukaba utamenya ngo wari guca mu bihe bibazo byatumye atitanga ariko nanone niba hari uwabikoze akaba ataratanga ibyo yiyemeje kandi akaba ari umuntu udafite icyo kibazo wenda tuvuze ni ukuri byaba byiza umuntu guhiga umuhigo ngo ntuhigure biba birutwa no kutawuhiga hari ugifite mikoro abana ba Jay Polly y'umuhanzi ukunzwe cyane mu Rwanda no mu karere birakwiriye ko wenda nka Platini bari gufata initiative ntibikwire ko haba nka fondasiyo cyangwa se abantu bahora bafasha bariya abana na famiye ku buryo buhora ku n'undi ari umuhanzi w'abanyarwanda byaba byiza ariko biragoye kuko iyo fondasiyo burya itari iriho mbere y'uko papa wabo yigendera byagora kuyifonda nyuma y'uko agiye ni nacyo cyabaye iyo iza kuba ihari mbere y'uko agenda cyari kuba byaroroshye aho kubera ko itabayeho ataragenda biragorana ari naho naboneraho abastari mujye mukura umuryango w'abafana mama mufite kuko haba hari abantu benshi mama mufite babakunda mukore bukiri kare mutaragira ahantu mujye kugira ngo ni munagenda ntabwo ari abana mwasiga na legacy izagira abantu bayisigasira numva ari ibintu twakabaye twigiraho tukabimenya kuba umuntu nka Jay Polly yagize abafana bangana nk'abo yagize ariko wa mugani Platini akaba ari we ugira iyi initiative
Umwana aboneraho no gushimira Platini. Platini ni umuntu mwiza, ni umuntu mwiza cyane cyane cyane, ariko kubona yaratekereje bino bintu, yabanye n'abantu benshi, abantu benshi yakorera ibintu byiza. Ashobora no kuvuga ati umuhanzi mugenzi wanjye nta mafaranga yenda afite, afite Imana ariko ntago afite amafaranga, none twishyire hamwe tumukorera amaririmbo yabikora. Ariko kuba yarahisemo mwebwe ni uko ari umuntu uzirikana, yabanye na papa w'abana, arabizi cyane. Buriya njyewe dukunda no kuganira, sometimes niyo amuvuzeho akatangira kuririmba uturirimbo twe yigize umuraperi kandi atabizi. Ariko arabizi da, azi kuririmba, kurapa bizi cyakoze. Ariko ari kurapa indirimbo za Jay Polly wumva biryoshye, nubwo ugereranyije n'ukuntu Jay Polly yaririmbaga n'ukuntu Platini ari kudushyiriramo, biba biteye ahubwo agahinda, sibyo? Cyane. Ifini, iyo ubonye abantu bari kugerageza kubafasha binyuze ko bakunze Jay Polly, bakunda umuryango we, mwiyumva mute? Hanyuma ngize amahirwe mbaboneye hamwe, uraza kuza kubisubizaho, ndetse na Sharifa araza kuza kukidusubizaho, nafata mikoro. Abana babanye gute? Ese barasurana? Ako nako ukambwireho numve twumve. Yego, nakubwiye ngo byarenze ubwenge bwanjye, numvise ari ibintu bya danje. Numvise ari ibintu bya danje. Iki nicyo gikwereka uburyo abantu bari bafite Jay Polly mu mutima. Ya Jay Polly ijya ikambwira ati ndarenze, noneho ari igihe twigeze kujya muri launching ya Diamond, ntabwo yari launching, yari yarafite igitaramo nyine hariya ntuza muri stade, hahita haza ushaje ngewe n'ubwa mbere nari mubonye, haje ngo kinya trap ku mugongo, abantu bose barahaguruka, ndangije njye ukamuhamagara, ndamubwira ni musaza shyira umupira hasi. Nabonye umuntu witwa Bushari, abantu bitwa kinya trap, abantu bose bahagurutse, ndavuga ntabwo ari njye usigaye wicaye muri stade, ndamubwira ntibigupfiriyeho birarangiye, nanjye ubwanjye nahagurutse. Ndamubwira ati fifi, ati bariya ni abapeti bacu batwuha, atari ku mwanya ndi umusaza. Ariko buriya njye Jay Polly yajyaga ambwira ko arenze, ariko nabibonye ko arenze bwa mbere tujya kumushyingura. Hari indirimbo yaririmbyemo ngo ku mva zacu hazabashoka amarira, kiriya kintu narakibonye, noneho ngira ngo wenda turamushyinguye birarangiye. Ariko twabonye 6 miliyoni hariya hantu, haje nta muntu n'umwe ufite gahunda, wenda Platini yari abizi ko ari buvuge kiriya kintu, akavuga ati njye n'abana ba Jay Polly tuba blessing, bahaye 1M namwe 6 miliyoni, nta gahunda ufitanye n'umuntu. Jehova yahise mvuga ngo genda Jay Polly, wari uri mu mitima y'abantu ufite ibyarandenze kabisa, kandi kaba ari n'ukuntu uri kumwe n'umwana umujyanye nko mu mujyi muri salo, bavuga ati ati reka nsuhuze uwo mwana, ati kandi Polly ubwo nahari n'ukuntu wowe wibaza ko nta n'umuntu umuzi, ugasanga umuntu umwe mu muhanda ahise amuremera cyangwa se uramushyize nko kuri sitati, avuga ati yo tumwana utumugurira amata ni ikintu cyatuka, uhita bitwereka uburyo kabaka yari umuntu w'abanyarwanda, n'ibintu ngiye bindenga. Naho ubundi abana bo wenda ntabwo wabona na souvent, ntajye mba mu Nyakabanda, Sharifa aba i Remera hano munsi ya Arena, urumva souvent pas très souvent, ariko hari igihe tugahuza pe mukagahuza, yego kubera naba hari igihe mugahuza, ako ngako ni sawa cyane, ako kantu kamwe mwagahuje mpera cyangwa ubundi n'ababyeyi si le faux kabisa, nk'ubu ngubu duherukana cyangwa se le premier ariko nk'ubu twari dufite gahunda, twavugaga kubonana ntiduhuze amasaha, ariko rwose twari tumaze iminsi dufite gahunda yo kubonana, basi kubera abantu mugahura kubera abana. Basi abana hari igihe bajya, umwana hari igihe azajya azi iwawe akareba undi iwawe akajya, cyangwa se tugahurira nk'ahantu tukicara tugasangira n'abana, kandi bariya abana barakura.
akunda Ricky yuzuza abanye na buri kiki yego iso sa mera cyane kandi nabatagahuza rimwe na rimwe yakira cyane mujye mugahuza ari abana barakundana bya danje yo cyane n'ubundi kibazo ni kiriya ariko ntago yamubise yose aho mutata cyakuze batabyumvikanye yo je ha ugahuza ikibazo nari kubaza yagisubije kandi nawe wari uhari yabadahari wavuze ati ntabwo tujya tugahuza ubyemera wenda ko mugahuza muragahuza cyane yego nk'abakeba hari igihe abakeba baziranye ibyo bintu byo bivugika nabi mu kinyarwanda yego ariko ntacyo tubasha kubisobanura neza cyane kuko ni ikinyarwanda nk'umugore mukuru kuko iyo mugahuje uba wiyumva gutera umwana akaza akarara iwawe mukuru nawe ukamwohereza akajya kureba umukuru we mu by'ukuri njyewe ndi umuntu ufite umutima utagira uburyarya yego utarenzaho kandi utagira sinzi ko navuga I'm a free person iyo ntakunze iki ndakubwira iyo ntakunze ndakubwira nkunda abana yego nanye nabaye umwana ndarerwa ndi impfubyi kundi impfubyi yirere kundi impfubyi kandi utwara twacu twabaye impfubyi nanye ndi impfubyi so jyewe kuri jyewe nahuye n'ubuzima butandukanye nta bintu birenze bashaka nta munyangire ngira nkunda abantu muri rusange nkunda abana bakuri icyarimwe at the same time kuba yazi wanjye kuba Chloe yagiwe urumva n'umuvandimwe we ibindi biri inyuma y'idirishya sinkeneye kubimenya ntibyanteze imbere iki naje nshinga nuko abana babaho neza bishimye nk'abandi bana bafite n'ubuvandimwe nta gahinda bafite ama fighter njyewe mpagarara ku cyo cy'ukuri umuryango a family you get ndabizi ko hari n'abavuga ati uriya ni wawe ndi aba yabagize nta n'umwe uzi ikintu na kimwe nyamwe mu kindi nta n'umwe uzi ikintu na kimwe abantu iyo bababashije kuri papa wabo mubasubiza ngo kiba byakira gute cyane baratangira kubabaza ibyo bibazo ngewe papa wabo agenda uriya we iwanjye akiri mutoya ntabwo yari azi ibyo ari byo buriya kuko yarambajije ngo ibi ni ibiki bamukoze ibiki areba muri nyine muri nuza ngo kwa kundi bagira nyine bagera muri autopsy nyine akambwira kuki arimo hano urumva we ntabwo yari azi ibyo ari byo ariko ubu yarakuze arabizi ko yagiye ubu ngubu baramusobanurira akabimenya urumva nyine agomba kwakira ikiriho nyine you get ariko nyine akambaza se yabaye iki nyine kuki yapfuye iki cya ezize iki kose agomba kumenya ko ntabwo abizi hamusana yaguye muri gereza ariko he was innocent kuko ntabwo bari bataramukatira urumva ntago nta cyaha cyamuhamye so he was innocent yaragwa ntambwira yararwaye nk'uko abandi barwara arigendera amena mikoro ariya tugana You're listening to Isibo Radio 98.7. Akurikiye 98 n'ibice 7 Isibo FM is of course your best radio station. Hanyuma wumvise uko bihagaze wumvise hariya ko n'abagore ba Jay Polly bavuga ku bana babo ndetse n'uko bakiriye amafaranga bahawe na Ayakuri yabivugiye mu gitaramo cya Platini nk'uko nawe ubwe yabivuzeho
avuga ari impamvu byatinze byinshi mwabyumvise ahangaha mwarimo kurikira ikiganiro Isibo Radari tubagirira hose urumva radari zacu ziva ahangaha muri studio zikagira aho byabereye ntabwo mwabwizi ko byabaye ariko birangiye bo bimenye ko yakurikiye 198 bice 7 bashe kwa bimenye ukamenya ko gahunda zihagaze amafaranga yabahaye ntabwo ari ari wenyine bivuze ko ari kumwe n'undi muntu mugenzi bumvise nanone ko avuze ko amafaranga yemereye $20 cash yayatanze byose byumviye ahangaha ndacyari Venkero ndi kumwe na Pundit Peacemaker yari ahari mwagiye umubona amafoto ko yari ahatubereye atwaye radari za Isibo FM Pundit tubwiye muri make uko byari bibeze nk'umuntu wari uherereye hari ya noze mbona bamwe batangiye kunyerekera bambaza bati ese ko kuki yagiye gutanga agiye gufasha abarangiza akayitwaza itangaza makuru nahise mubwira ni kuba yarabyemereye mu gitaramo niyo mpamvu yahisemo kujya hariya n'undi kugira ngo bivuge abitange nyine ku mugaragaro mu tuzakomeza kumubaza ngo kuki atabitanze bakubajije ngo kubera iki yagiye kwitangaza amakuru niko yitwaje itangaza amakuru abantu babikubaje se bakurikira imyidagaduro cyangwa n'abantu baraho basanzwe igibanze bibazo by'abantu bakubaza nabusubize ari you by the way n'umunyamakuru cyane wo muri show busy ni umunyamakuru cyari aragerageza ku munyamakuru ni umunyamakuru bro ah yabasekeje ukuntu kubera ko yeah ahubwo hagize tugize amahirwe twagira nk'abantu nk'ijana bazaje bajya gutanga ibintu bakitwaza itangaza ama kuko reka giye kugitcyanya nkubwire ko nari maze kuramirwa inkuru z'abantu babiri ntari buvuge hano kuri no radio abantu badafite ikintu bakora muri show busy bavugwa umuntu ntakinakora akavuga ntakinakora muri show business akavuga gusa byabemeza atakurije mwatangizwa na da undatangizwa na ja wahise bamenya da na ja da na ja okay ubucunguzo chimusha ubongo rero kuba umugore nk'ari yakuru yafata amafaranga miliyoni na amafaranga nzi neza ko mu Rwanda turi kuvuga bari kutwumva bari mu byaro hari abantu bamara ikintu badatunze mu 5000 mu mufuka hari umuntu upfa adatunze miliyoni ku mufuka we ikindi cyo none hari n'umuntu urinda apfa atanayabonye kwamera ariko rero tureka nibyo ngibyo tujye no mu mibare mu Rwanda hari ingo mu Rwanda zirya amafaranga 500 ku munsi 500 y'amanyarwanda niba rura rusange ryitwa ni ICV ya gatanu iyo rusange ryakozwe ryerekana ko mu Rwanda hari ingo zirya amafaranga 500 ku munsi bivuga ngo hari abanyarwanda batazi amafaranga 5000 ku amezi mu mujyi wa Kigali dufite abajeni bataza amafaranga 1000 tugiye hari abahaba bafusonika imifuka babita bakarane tukajya ahantu hari abantu buzima bwanze ashobora kugutwaza ikintu kwa mu gice cy'ijana rero gufata miliyoni ukajya kuyereza umuntu utabyaye mudafite iyo mupfana kubera impuhwe n'urukundo ukavuga ngo witwaje itangazamakuru n'umuntu akavuga ngo kuki yitwaje itangazamakuru agiye gutanga kitwaje itangazamakuru icyambere mbona cyo kwitwaza itangazamakuru yabitangiye mu ruhame ntabwo yabitanze kuri telefone bari inbox cyangwa se bari kwaje ukuntu hari mu gitaramo twabivuzeho twese icya kabiri twebwe nk'abanyarwanda ducuruza ibyishimo ntabwo dufite amakipe azi gukina nk'uko mu Bwongereza ya Arsenal ntitugira abahanzi bashobora kuzuza Nera abanyarwanda ariko urabireye mara none stade ntiba yuzuye yes stade none tujye stade marona mu Rwanda mu Rwanda abanyarwanda bajya kureba Rayon Naples babuza handi hantu bajya bafite ahantu hazima bajya ntabwo bajya hari uko nacyo bagiye kureba kizima bajye kureba umupira kandi none se n'ikimenyimenye n'ase abakurikira ibiganiro bya sport abarebye imipira maguru babuze cyo bakora abanyarwanda basigaye bakunda ibiganiro kurusha kureba match kuko umuntu abari mu kibuga yambaye kutera ari kumva uko abantu twabagiye bagize imipira bagiye bakenyeye bagiye kuri stade kuri stade ari ya kuri stade bira nakazi akazi kaze barabishyura bira se sakazi barafana barabishyura barase nabafana barasusanzwe wabona hari muri zavuvuzera abafana bo mu Rwanda turabazi vinki barwa rutabura bamara yika turabazi cyose nabasigaye babishyura bariya nabo
Oya abafana turabazi baranakaze bidaza se umunsi mukuru nkuko wakishye mu wakoze ubukwe nasaba ajya kugura matike yagiye kureba match navuze ko nta kintu cyo kugura mu Rwanda zigona bangaye rero reka twe kurangara mu mipira bafite abantu babizabivuga kuba ariya ngo yakwaje ngo kuri to yitwaje itangaza makuru icyambere yabyemere mu ruhamo cyakabiri ariya ni umu celebrity ubuzima bw'ibyamari wa kuri kamera nushaka kubyemera cyangwa ubireke usibye ari giye bimwe na bimwe abuduhisha ariko njinjira bitwereka bimwe ndi ubwo abahisha ubwo se ubwo abahisha urumva ubwo ari privacy ariko nashaka ubwo ngubwo ataka buberetse ntaga ari ngumwe kuko nago 90% yavuga ngo uzu ngose nageze gravuze nabishaka wabubona oya ntaga ariko navuga kubera ko umuntu agira ubuzima bwe hari VIP public na VIP privé VIP privé n'ubuzima bwe bwite unabwinjemo wabugiye kurengera VIP public nibwo abanyarwanda bonani gwitangaza makuru ibona rero kujyana itangaza makuru cy'ambere no gukora makuru cy'akabira cyuzi byishimo cy'agatatu nukwereka abandi bantu batanze amafaranga bakaba batarasoza isezerano ngo ese mwebwe mutegereje iki amafaranga atanzwe ku tariki 30 kwezi kwa gatatu 2024 ku tariki ya 2022 turasohokamo hano zageze ukwezi kugiye gushira umuntu yemeye amafaranga yemise atayafite ategeje se amasheke yahawe muri leta taramuhategeje ko agurisha ibintu kugira yunguke cyangwa arimo aracuza wenda zatanga inyungu nuguhitura niko kuvuga ngo mwatanze zari miliyoni 16 twakusanyije hamaze gutangwamo eshatu kuko bamenya ya hari kampani hagarariye yatanze amafaranga urayize ruvuze bamenya yamaze kuyatanga yego iyo kampani hagarariye yitwa nabyanitse byose hano reka ndebe uko niyo kampani yitwa okay mujye kirebe iyo message kandebe kuri iyo kibe message zamaze kuhagira wenda no kuri telefone turabakira mutugire ko bubyumvise kampani yitwa Jiva Collection okay yatanze miliyoni imwe hariya right se batangira rimwe tukiri hariya mu gitaramo Jiva Collection hanyuma ya kabiri niyo ari yakuru abereye umuvugizi yitwa Lomemo yatanze miliyoni imwe y'amanyarwanda ya gatatu nitwa TikTok ni kampani icuruza ibijyanye n'ibiribwa n'ibinyobwa ya umugabo witwa Pass niwe nyirayo yarari no mu gitaramo ndumva ariwe hari abamubonye babonye ifoto nitwa TikTok niwe ubwo ni kampani eshatu muri miliyoni 16 eshatu basoza isezerano hasigaye ku 16 iki kimwe rero isubira daya tuzababwira abandi bantu hasigaye batarayatanga n'abayatanze hanyuma twibaze ngo abatarayatanga barabura iki bibi byo badafite nibe yatangira mu gikari igikari si isubira daya yigira igikari No ndavuga nyine bavuze bati twebwe nanga tuzabishyira mu itangazo makuru kugira ngo abantu babimenye nubwo twabivugiye hari ariko reka tuyatange cyangwa se reka tuyabahereze mu gikari bo nkandi bo nkabemeye gutanga amafaranga muri igitaramo cya Platine ubwo se uratekereza ko gutanga amafaranga miliyoni imwe biremereye kurusha kubona contra element na Prince Kizz ganyumvira none se ufaka ibintu kontra yawe nisibo irahantu umuntu wese yayibona irahantu hafi aya kontra yirumva bikure cyane none sugo nimba twarayize nyanga twereka abanyarwanda tukabwira uko bimeze tukabwira ABCD tukabwira ibibura niko byagenze urumva kuvuga ngo umuntu atanga 300 ari ibintu uzabimbaze nta kibazo ndabikubwiye uzabimbaze n'intaza nko kubwira ngo yatanze ibyara mucanze uzamenye ko piece makeup unit ngiye kureka ibingi ibi nkajya gukora ibindi hanyuma kuri YouTube ngo FM ko yavuyeho okay ko baze kureba ibyari byo babishyize miriho bambwiye ko bakubwiye kiriho bambwiye kiriho pe okay ngo ibwo na ati ati disclaimer turamukeneye inkuru disclaimer turayitegereje nimuze kumutinya ngo kubera ko mukorana muvuga ukuntu gusoma umukunzi we turayijyaho nta kibazo ahubwo hari ikintu ushaka kwibaza wowe ku bwawe iyo ubona abana ba Jay Polly yabaye umuhanzi w'abanyarwanda buriya mu Jay Polly mugiranye nka Rayon Sports ku bafana bafite abafana benshi cyane bajya kumena nka ba Rayon Sports cyangwa se basarana yirushaga byari bikwiriye ko umuhanzi nka Platini dutegeze imyaka ine itanu kugira ngo habeho igikorwa nk'iki cyawumva bari abana bakwitabwaho gute nandi byakorwa gute kwitabwaho byo bifite ababishinzwe ababyeyi babo bagomba kubitaho birumvikana ariko kuba umuntu nka Jay Polly umuntu ufite legacy yagizeho muri showbiz yo mu Rwanda ntabwo abana be bakagombye kugira icyo babura bakeneye cyangwa se kibanze
kandi ari umuntu wabanye n'abantu benshi yakoranye n'abantu benshi bihangano bye birahari sinzi ngo bicuruzwa bite cyangwa se hari icyo bakura ntabwo uzi ngo bicuruzwa gute ntabyo bazabikurikirana ntabwo bicuruzwa okay ubwo nyirumva ko nabyo ari ikibazo bazabikurikirana biba yebe ko rwose bijya kuvunika bya hagira icyo bandi bakurikirana za famiye amanye nkayane none se none se bazashyira umuntu bikurikirana nese bazi bazi mero kwikora bazi YouTube kwikora bashaka umuntu bibakorera amazi yarenze inkombe oya mane none se arabakibyumva n'ubu ngo barajya kubishaka bakabyumva kandi akabyumva bikabyara umusaruro gutse none se nta nayinka muzavaho bice muzenzira kandi YouTube batayifite mu biganza byabo ngo ariko se amafaranga revenue za YouTube ngo arizo ari ni burako atakishura inshuri mu Rwanda igihangano ntabwo ntabwo mu Rwanda twa twagira urwego rw'uko indirimbo itunga nyirayo urabizi indirimbo itwa tetanyirayo ntabwo agira haba ntagira telefone yo QD ambo dufite abahanzi ufite indirimbo izwi akaba atariye none se igihangano cya Jipa yagitunge abana be gute kandi anariho nawe bitaramutunga gusiga bitaramu wese ariho byaramutunga ya kampani yitwa Elisa yo niberese wese ariho byaramutungaga Jay Polly twabimenya gute none se ni ze nshingano zawe abizane usibye igitaramo n'ama brand kuba brand amata w'ibigo indirimbo hari ko zamutunze ariho uragira ngo utunge abana wese aramutunze ibigo bikoresha indirimbo ze none se ziraho amafaranga ndi ariko kuba bizitaramutunze ntabwo bivuga ngo zigume zandagare aho hose hirya no birabazwa nande nyine nyine umuryango ubishaka kubikurikirana abantu se yasize abantu se yasize bahe kandi bari abantu none se bafite hotel principal ku bihangano bya Jay Polly ubyo bagomba kubikurikirana bakabibona bazi ibyo ari byo se ubyo vuga muri famiye yose abuze n'umuntu n'umwe uzi ibijyanye n'ibi bihangano bikurikirana waretse kuvunika ejo wazamagaye muri twe mwaza indirimbo za Jay Polly zimara iki abana bi ntacyo nta na gitoya zimara iki se usibye ari uvuga ngo ntanze miliyoni TikTok pass atanze miliyoni bamenya muri Jiva collection na Gayeri uyu ni zimara iki ntacyo zimaze ntacyo zimariye abana none se byagombye kuba ntacyo zimaze mu bihugu byatembe ntago ari kuri abigende indirimbo iri license di ifite ukuntu royalties zayo zikusanywa amasimu zayo aba ubu Michael Jackson ibihangano bye n'imyenda yambaye birimo biragenda bishyira mu cyamuntu ari amafaranga agatunga ahana komoka Barack Dube niko bimeze bayisunduru mu ukwisi ahantu isiteye imbere ibihangano ni nk'uko ufite isamu cyangwa ufite radio ntiyari yawe twebwe ntabwo birashoboka mu gihe twagize ku rwego se bazabikurahe mu gihe batigeze babibika ikibazo gihari wanze umenye ngo umuhanzi mu Rwanda igihangano zuko cyo byari umusaruro hirya yitaramo aho ngaho nituye aho cyambere nabimenya ubwe abazasiga zamenya ukuntu bazamubyara umusaruro mu gihe ngo tutarahagera none tutagira tuba byandagare se ahubwo se byari byandagara ahubwo se ubu ngubu ubundi YouTube ivuyeho indirimbo zavaye ahubwo bazifite bazikomerewe iyivuyeho kano kanya sava ya yuriya ubuvuga byo ni ikibazo kuba nandi hanuzira kuba nandi hanuzira byo ni ikibazo none so ajya ibazwe ndi bo none se famiye bakande se famiye yese ni bo umuntu yaragiye bivuze ko bagomba kubirekira aho ngaho gusa none se famiye hari watuzi yo uyu ukuriye famiye kwa Jay Polly cyangwa hari umugore basezeranye twe ngo uyu ni umugore wanjye twa nta wuhari bano ni abagore babyaranye ntabwo ari abagore bisezerano si abagore bashinga imitungo ya Jay Polly ariko barabyaranye ntago none se ninde muri bugomba kwitura kuba ngo ngenge gukurikirana ibiko bose banganya uburenganzira ku mitungo ya Jay Polly nta mitungo ubwo ku izina Jay Polly imitungo zo yiyi izina izina niba ari ibihangano birahari nge ntago remera ko byagombye ko bibira aho ngaho gutyo gusa umuntu bya pudding uko yiboneye abibiga uko yiboneye ku buryo nanone uvuze ko tubishobora kuba yavuye cyangwa se aramutse ivuye twabikura heza umunsi se igihugu cyateye imbere wenda bikagiraho umuhanzi atungwa n'indirimbo ye bizagenda bitabaza zikurahe mu gihe bategeze bazibika dore ikintu gishoboka umuhanzi mu Rwanda ujya muri studio namenye ngo indirimbo yanjye yantunga gute hataba igitaramo hatabayeho gutumirwa hatabayeho kuba brand ambassador nta kindi gerageza ushakisha uburyo indirimbo zawe zagurwa ariko n'abanyarwanda none turacyafite ikibazo cyo kutamenya ngo uragenda ukagura imyenda ntugura indirimbo ugagenda ukagura icyo kurya ntugura indirimbo ntabwo twe twagira umuco wo kugura ibihangano na mbere hose si uko byari bimeze bigenda biza na mbere hose ntabwo bari bazi Spotify ariko bagiye bayimenya cyangwa izo za audio mark na tido bagiye bazimenya bizagenda biza nyine ariko mu gihe nyine batarabimenya cyangwa se mu gihe bitaragirwa aho ngaho dukomeze tubereke gutyo gusa dukomeze tubirebere indirimbo ziri aho ngaho gutyo gusa zitanabitswe hazagenda habaho abagira neza nk'abari yakuru na bamenya na ba TikTok bazibabikire se bajye bafasha abana rimwe mu myaka itanu kugirumva nako tuzategereza ngo habihe igitaramo ngo bafashije abana ba kanaka none ko nta buryo buhamye buhari
aya nago byagakwiye ariko ku gikorwa bakoze ni igikorwa cyiza kandi bagakwiye no kubishimirwa hajima nibahe nabandi babikora mu babiri bahabedasaba ko bajya mwitangaza makuru nanone bari no bajya bitekereza ntaga ari ngo habi igitaramo runaka ngo abahanzi bahabe iyo fundraising yo gushyigikira abana bakanaka bajya bikora umunsi ku munsi hanyuma nayo nabone nyine nibahabwe amafaranga yo ngayo bakobashaka n'ibindi nyine bizaho binjiriza akomeza gutegereza nyine aya mafaranga azava muri industry cyangwa se mu bantu bari muri industry ku telefone ndakwashyira ugira icyo utubwira kuri inkuru ya mbere breaking news tubahaye muri iki kiganiro of course makuru ya mbere yose yakura hangaha ndakwashyira kuri 078 kuri 078 2034 93 umuntu wa mbere yahageze hello yellow hello thank you komera cyane ndashima imana we bite undite turakumva ndaje bite brother ndashima imana n'umuntu umwe ni pirato w'umugi meze bite pirato crash crash rero ugabyo ubyo muri kuvuga ngo umutungo wa depoli ikintu nuko nabari abagoruka nabari abagoru bwabo kwicana umutungo yego uracyahari nubwabo ntago bari abagore n'ubundi kizwi nuko batagahuza nyine ntibakuza mu kandi bavuze ko bagahuza basanzwe bahuza nyine ni kagahuza neza turabiyeho urabazi se uyu bura badahuza duha amakuru ntago bahuza kizwi nuko badahuza kubera ufite amakuru bapfikire kwata tubwiye impamvu zirazo kigo yo yagiye ariko